Mu ntangiriro z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka nibwo Mpayimana Philippe yageze mu Rwanda avuye mu Bufaransa. Akigera i Kigali yavuze ko yaje gutangira ibikorwa byo guhatanira umwanya w'umukuru w'igihugu mu matora ateganijwe mu kwezi kwa munani. Nta mutwe wa politike abarizwamo. Uyu munyepolitiki akigera mu Rwanda yafashwe nk'umuntu ushobora kuba afite amikoro make. Abaketse ibi babihereye ku kuba yaragaragaye atega moto bakeka ko yabuze ayo gutega imodoka. Dore uko nyirubwite asobanura impamvu yo gutega moto. Kubyerekeye moto nkunze kwibutsa abantu ko imoto ntisebye. Imoto ni kimwe mu bitwara abantu. Ndetse njya ngendesha n'amaguru, ndetse njya ngenda no muri za bisi zisanzwe, nk'uko ngenda no mu ndege. Simbona impamvu umuntu yakururuka indege yafata moto abantu bakamutegeka gufata imodoka. Ikindi nanone ni imodoka, natunze imodoka nyinshi cyane kugeza ubu ngubu sinazibara zirenga 10. Nubwo nta banyepolitike benshi kugeza ubu baratangaza ko baziyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu, Mpayimana Philippe azi neza ko naramuka yemerewe guhatana muri aya matora azabahanganye n'abandi bakandida bakomeye baturuka mu mitwe ya politike ifite abarwanashyaka benshi. Umwihariko ni Perezida Paul Kagame wasabwe n'abaturage barenga miliyoni 4 kuzongera kuyobora u Rwanda. Ibi byose ariko ngo ntabwo bituma Philippe atakaza icyizere cyo kuzatsinda amatora naramuka yemerewe kwiyamamaza. Abanyarwanda basabye ko yongera kwiyamamaza. Ntabwo batoye, amatora ntiyabaye. Amatora rero azaba mu minsi iri imbere. Abanyarwanda bafite uburenganzira bwo kuvuga bati dushobora gutora Mpayimana, nawe ashobora kuba umugabo nka Paul Kagame. Urumva ko ntabwo bafite kubera yuko nize bihagije namenye ibyo yakoze byiza, ubu nkabagewe ndetse maze kuvumbura ahantu hatagenda neza hashobora gusubiza igihugu cyacu inyuma baramutse batantoye. Ibikorwa byo kwiyamamaza ubusanzwe bisaba umukandida kuzenguruka mu bice bitandukanye kandi bisaba ingengo y'imari yo gukoresha. Twashatse kumenya aho Mpayimana Philippe kuri ubu ufite ibiro bito cyane akoreramo mu karere ka Nyarugenge ahazwi nko mu Biryogo azakura ubushobozi mu mafaranga igihe yaba yemerewe maze agatangira ibikorwa byo kwiyamamaza. Philippe yemeza ko ubushobozi bwe azabuvana mu baturage, dore ko ngo yamaze kubona abamutera inkunga. Nge sindiho nishyuza, ariko ndabibutsa ko Abanyarwanda nk'uko bafasha amashyaka, nge nta shyaka mfite ariko ndi umunyapolitiki, bafite rero uburenganzira bwo kuntera inkunga. Ariko icyo kibazo kukwera ko muvuze kukimbaza, abatazamfasha ntibizambuza gukomeza kugera aho ngomba kugera nkoresheje ubushobozi bwanjye. Oya, ubu naranababonye benshi batangiye kumfasha, no mu buryo bw'amafaranga benshi baramfasha bakavuga bati nibyo kuko ukeneye ibi n'ibi, igisigaye ni amasinyatire. Ntabwo rwose ari ugusabiriza, ni uburenganzira bw'umunyapolitiki gufashwa n'abaturage. Nta bikorwa bihambaye bya politiki bizwi Mpayimana Philippe yakoze yaba mu Rwanda cyangwa hanze yarwo. Avuga ko imigambi ya politiki ari ryo shingiro ry'icyizere cyo kuzatsinda amatora igihe yaba yemerewe kwiyamamaza. Tito Dusabirema, Royal TV.